tugiye gusangira ijambo ry'Imana turarisanga mu Befeso ibice bitanu umurongo wa 15. Abefeso ibice bitanu umurongo wa 15. Ijambo ry'Imana ravuga ngo nuko mwirinde cyane. Mwirinde uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Amena. Ngo nuko mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Amena. Intego y'ijambo tugiye kwiga ibyo dukwiye kwirinda kugira ngo tugende nk'abanyabwenge. Amena. Birakwiye ko umuntu w'Imana agira uko agenda. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Abayisiraheli ni ubwoko buturu kwabo. Abayisiraheli ukuntu Imana yabonaga ari abantu batameze nk'abandi. N'abarokore rero ni abantu badakwiye kumera nk'abandi. Rero umuntu utameze nk'abandi abafite ibyo yirinda. Tugiye kureba ibintu twirinda, Bibiliya itubwira kwirinda kugira ngo tutagenda nk'abatagira ubwenge. Amena. Reka twihute dusome mu gutegeka kwa kabiri mu gice cya 23. Murongo wa 22 kugeza ku wa 24. Haravuga ngo nuhiga Uwiteka Imana yawe umuhigo ntuzatinde kuwuhigura kuko Uwiteka Imana yawe itazabura kukubaza bikakubera icyaha ariko niwirinda guhiga ntibizakubera icyaha ijambo riva mu kanwa kawe ijye uryitondera urisohoze. Numara guhiga Uwiteka Imana yawe umuhigo wahigishijwe n'umutima ukunze ukawusezeranisha kanwa kawe. Amena. Ikintu tugomba kwirinda kugira ngo tutagenda nk'abatagira ubwenge. Ugomba kwirinda guhiga ikintu utazahigura. Ni ijambo ry'Imana. Umuntu uhiga ibintu atazahigura bimubera icyaha ngo ijambo riturutse mu kanwa kawe. Warangiza ntukora iby'iryo jambo bikubera icyaha. Yesu yaravuze ngo ku munsi w'amateka ku munsi w'imperuka amagambo twavuze niyo azatuma dutsindwa n'urubanza cyangwa tugatsinda urubanza. Birababaje kuba wararetse ubusambanyi, wararetse ubujura ariko kugenda uhiga Imana imihigo ntuyihigure bikakubera icyaha cyakubuza n'ubugingo kuko ijambo riturutse mu kanwa kawe uribwira Uwiteka ukwiye kuryitondera. Nimba Imana hari icyo uyishakaho kugira ngo yitondere icyo yavuganye nawe nawe ujye witondera icyo wayibwiye. Amena. Nimba Imana yaraguhaye amasezerano kugira ngo Imana yitondere icyo yagusezeranije igisohoze nawe ujye witondera icyo wayibwiye. Icyo wayibwiye warayihigiye ngo uzayikorera ngo Mana nunkorera iki nzagukorera ngo Mana numpa amafaranga nzatanga icyacumi Mana ndahagurutse ngiye kwitanga ku gikorwa iki n'iki kiriya kintu wabwiye Imana kikubereye umutego. Wirinde rero Bibiliya iravuze ngo ujye wirinda guhiga nibyo byakugirira umumaro ariko nimba uhize ikintu kora uko ushoboye ugihigure. Amena. Imana yacu ishimwe. Mwirinde rero nimba hari ikintu wahigiye Imana ngo nzajya nkora ikimana nutagihigura kandi Imana yaguhaye uburyo umenye ko uri mu cyaha. Ikindi nimba wiri gusenga ngo Mana ngo nkorere ibi ngo mpera abantu ubwenge ntubwire Imana ngo mpu ubushobozi bwo guhigura ibyo nahize menya ko urimo urasenga nabi. Nimba warahize ukaba utabasha guhigura bisengere nk'ibindi byifuzo kubera ko urubanza rukuriho. Amena. Twongere dusome imigani 4 umurongo wa 23. Icya mbere umuntu w'umunyabwenge agomba kwirinda guhiga ibyo utazahigura. Imigani 4:23 haravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko ariho iby'ubugingo bikomokaho. Amena. Ikindi umunyabwenge arinda umutima we ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa. Buriya ibyaha byose bikorwa birabanza bigakorerwa mu mutima.
Nimba wanga umuntu urabanza ukamwangira mu mutima, nimba wenda kujya gusambana urabanza ukabitekereza, nimba ari ukwibura abanza ukabitekereza mu mutima, nago wakora icyaha utabanje kugitekerezaho. Rero ngo rinda umutima wawe, kuko niho iby'ubugingo bikomoka. Amena. Rinda rero ibitekerezo. Iyo bavuga umutima ni ibitekerezo. Ni ibitekerezo ntago ari uyu mutima. Ibitekerezo byawe urabanza ukabitekerezaho. Rinda ibyo utekereza rero. Urebe ibyo utekereza bihabanye n'ubushake bw'Imana. Ibyo utekereza bitandukanye n'ijambo ry'Imana. Nusanga bitandukanye n'ijambo ry'Imana ugaruke vuba. Rinda rero ibitekerezo byawe. Kubera ko aho ngaho mu bitekerezo niho hakomoka iby'ubugingo. Amena. Mureke turinde ibitekerezo byacu. Dusomere mu migani 10:19. Migani 10:19 aravuga ngo amagambo menshi ntaburamo ibicumuro. Uwirinda mu byo avuga ni umunyabwenge. Amen. Amina. Imigani 21:23. Imigani 21:23. Haravuga ngo utabumbuye akanwa ke agafata ururimi rwe niwe urinda ubugingo bwe amakuba. Amen. Amen. Ikindi ugomba kurinda ni ururimi. Ururimi rwawe. Ururimi rucumuza benshi. Iyo ugiye gusebanya ukoresha ururimi. Iyo ugiye gushyushya inkuru y'umuturanyi wawe ukoresha ururimi. Bibiliya iravuga ngo umuntu ushaka iminsi myiza ushaka n'ubugingo ngo abuze ururimi rwe kuvuga ibidatunganye. Rero ujye urinda ururimi rwawe. Bibiliya iravuze ngo umuntu utabumbuye akanwa ke agafata ururimi rwe niwe urinda ubugingo bw'amakuba. Uzi ko hari ibintu tuvuga biduteza amakuba. Iyo ugenda usebya abandi uziko ibyo biguteza amakuba. Iyo ugenda ubeshya ubeshya uziko ibyo biguteza amakuba. Munyarwanda yaravuze ngo ntacyo mvuze ntiteranye. Amena. Rero hari ibintu tuvuga biduteranya n'Imana. Hari amakuba azatugeraho kubera ibyo twavuze. Atari uko tugisambana, atari uko tukinywa urumogi cyangwa itabi. Ahubwo ibintu tuvuga bibasha kuduteza amakuba. Urinda ururimi rwe rero amakuba aba yirinze. Amena. Ngo rinda ururimi rwawe. Reka nkubwire ikintu bibiri yitubwira gukora nuko ubizi ko tugishoboye. Ntabwo Imana yakubwira ngo urinde ururimi itaraguhaye ubushobozi bwo kururinda. Ntabwo yakubwira ngo rinda umutima wawe itaraguhaye ubushobozi bwo kuwurinda. Ntabwo Imana ari injiji idusaba ibyo yaduhaye ntabwo ijya idusaba kubyo itaduhaye. Amena. Ibyo yaguhereye ubushobozi rero nibyo ikwibutsa ko ari byo ukwiriye gukora. Ubu ufite ubushobozi ntabwo kwirirwa ururimi rwawe rumeze nk'urw'inzoka gahora kameze gutya nk'akinshira. Imana irabizi neza ko washobora kurufata. Ugenda ushyushya inkuru kwa kanaka buriya ntibabanye neza buriya. Ibyo bintu biteza amakuba. Amena. Rero rinda ururimi rwawe. Ururinde utikurira amakuba aturutse mu rurimi. Amena. Rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo amagambo menshi ntaburamo ibicumuro. Aya maburage ntihaburamo ibicumuro. Ibyo wirirwa uvuga wageze aha wavuze wageze kwa kanaka uhagaze wavuze wahamagaye kanaka uravuze uhamagaye na kanaka. Amagambo menshi ntaburamo ibicumuro. Rero uwirinda mu byo avuga ni umunyabwenge. Amena. Mureke uyu munsi tuve hano dusabye ubwenge. Kwirinde mu byo tuvuga. Amena. Reka dusome mu migani murongo igice cya 19 17. Aravuga ngo ubabariye umukene abagurije 16 imigani 16 17. Aravuga inzira nyabagendwa y'abakiranutsi ni ukureka ibibi. Wirinda mu migenzereze ye abarinda ubugingo bwe. Amen. Ibindi dukwiye kwirinda ni imyitwarire yacu. Ngo wirinda mu migenzereze cyangwa mu myitwarire ye abarinda ubugingo bwe. Umuntu w'Imana agira uko agenda. Ukwiye kwirinda uko ugenda utagenda nk'utagira ubwenge.
ukwiye kwirinda ukuvuga utavuga ngo utagira ubwenge. Ukwiye kwirinda ukukora imyitwarire yawe shobora kukubuza ubugingo. Imyitwarire ngo yabuze umuntu ubugingo ntago bikwiriye ko umuntu w'Imana batamutandukanya n'umuntu utari uw'Imana. Abantu b'iki gihe, abantu benshi ntago bakirinda mu byo bavuga mu myitwarire, baravuga ngo agakiza akaba mu mutima, ariko burya ibyuzuye umutima nibyo bisesekara inyuma. Yesu yigeze agenda asanga igiti cy'umutini, asanga gifite amababi ariko ntago gifite imbuto. Imbuto nizo zigaragara hanze, nizo zerekana uwo uri we. Ntago umutima wawe ari utwereka kuri umurokore, kuko twebwe ntago turondora imitima ntituri uwiteka. Rero ibyo ugaragaza imyitwarire yawe niyo itwereka kuri umurokore cyangwa utari umurokore, niyo itwereka kuri umuririmbyi nyakuri cyangwa uba waje kuri baturusengero rw'Imana, niyo itwereka kuri umukozi w'Imana nyamukozi w'Imana cyangwa se uri umweskoro uri umuteka mutwe. Imyitwarire yawe Bibiliya iravuga ngo ukwiye kwirinda mu byo uko witwara, kuko nibyo bizaguhesha ubugingo. Nimba rero abantu bagukekereye hasi uri umukobwa arakijijwe cyangwa ntakijijwe, prese uri umusore akijijwe cyangwa ntakijijwe, ubugingo bwawe waba uri mu kaga. Amagambo uvuga agaragaza kuri umurokore. Imyitwarire yawe igaragaza kuri umugabo wubaha Imana. Imyitwarire yawe ku isoko ku iseti igaragaza kuri umurokore, uri umukobwa wa Yesu, uri umugore ukijijwe. Imyitwarire yawe niyo ikuganisha mu bugingo cyangwa mu kurimbuka. Rero Bibiliya tugira inama ngo mwirinde uko mwitwara, wirinde mu migenzereze yawe. Umuntu nakubona avuga ati ariko biragaragara ko uyu muntu akijijwe, biragaragara ko uyu muntu ari umuheburayo. Amena. Imyitwarire yacu rero ugomba kugira uko witwara kandi ukabyirinda. Si ngombwa kugendana n'ibigezweho, ntabwo ari ngombwa ko abantu bagushima kandi uwiteka kugaya, biragatsindwa n'Imana. Amena. Rero mwirinde uko mwitwara, mutitwara nk'abantu batagira ubwenge. Amena. Urebe imyitwarire yawe ahuba mu rugo, ku kazi, ku iseta, no mu nzira. Umuntu naguturuka inyuma avuga ati ariko uriya mama aragenda nk'ukijijwe, uriya mukobwa biragaragara ko akijijwe, uriya musore biragaragara ko yahindutse, uyu mupapa si kimwe nabi Kigali. Umushumba Rutayisire nawe avuze ngo muri iki gihe ngo hari abashumba benshi b'ingurube. Nakansekeje. Amena. Uragira ingurube, nuragira intama, nuragira inka, bose ni abashumba. Amena. Ariko bitandukanira mu byo baragiye. Amena. Rero bimenyekane ko wowe uri intama, turagira intama, ntitwitwe ko turagira ingurube. Amena. Reka iyo wiyubashye natwe uratwubahisha, wubahisha n'umuryango wawe. Amena. Birababaza rero bavuga ngo uriya mushumba ngo uzabarokore be, yewe biratubabaza natwe. Imana rero yo mu ijuru idufashe mu myitwarire, wa mukobwa we mu myitwarire yawe, mu mashati witwara ute, wa musore we kuri shati zawe harimo iyihe myitwarire, murebe uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge. Amena. Ngo mwirinde uko mugenda, ni twebwe twirinda, ni wowe ufata icyemezo kavuga ngo ngomba guhinduka nkagenda nk'umunyabwenge, ngomba guhindura imyitwarire, kuko siyo njyewe mpamagarirwa, iyi si siyo mpamagarirwa, hari uko dukwiye kugenda. Amena. Dusomere muri Petero wa mbere ibice bine umurongo wa karindwi. Petero wa mbere ibice bine umurongo wa karindwi. Bindi dukwiye kwirinda ni ibisindisha. Haravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Amen. Ngo nuko mugira umwete mwirinda ibisindisha, tugeze mu minsi ya nyuma, ngo iherezo rya byose riri bugufi. Mu minsi ya nyuma hazaza ibintu by'uburiganya bwinshi, hari ibintu bashyizeho ngo unywa ngo nta rukoro ngo ni zero, ariko ugasanga uko urushaho kubinywa agenda usinda. Kubera ko turi iherezo rya byose riri bugufi, mwirinde ibisindisha. Impamvu Imana itubwira kubyirinda nuko hari ibikorwa bashobora kuguhisha ibibigize, ariko harimo ibisindisha.
Niyo mpamvu bibiri tugira inama wowe ubyirinde ikintu wirinda wirinda kujya aho kiri ikintu wirinda wirinda no gusogongera ikintu wirinda wirinda no gusomaho rero twirinde ibisindisha herezo rya byose riri bugufi batazasanga Yesu atazahinguka mu bicu urimo wiranguza akantu runaka uriho kunywa bavuga ngo ni 0% ya alcohol kandi juru ribona ko ari bisindisha nyamara bibira ari kugira inama ngo wirinde ntukabifateho amena wowe hari ibyo ugomba kwirinda mumenye ku iherezo rya byose riri bugufi imana leta zasanga uri husomaho uri husogongera kubisindisha kandi wowe utabizi ko twahawe umwuka umujyanama umufasha kandi ko twigishijwe ko tujya kurya ibintu tukabisengera buriya iyo bisengeye umwuka arakwemerera ariko hahirwa umuntu wumvira umwuka uyoborwa n'umwuka niwe mwana w'Imana amena rero ntaga ibintu byose gomba gufata bibiri twigisha kwirinda ibisindisha hari akantu ningeze kubona kaze ngo ngo ariko abapasteri barabashuka ngo nihengo byanditse ngo ntukanwe inzoga bibiri inzoga tuzi ko ari ibisindisha amena bibiri yaravuga ngo twirinde ibisindisha amena kintu wirinda ntusomaho ntusogongera ntunakegera ibindi bisindisha umuntu ni amaganya amaganya yisi bibiri ivuga ngo nayo ajya dusindisha ugasa nk'umusinzi juru rikakubona uri umusinzi urwo ari kuwinange ubu nabona umugabo ese uwo yamasezerano azasohora ari kubibahora bampanurira ndabirambiwe ibyo bintu byirinde Imana ibibona uri umusinzi wasinze amaganya yisi nabyo nibisindisha nyisi y'umwuka ni ubuse bizasohora nawe uvuye gusenga nange kanyarira narahagi ariko ntabyo nigeze mbona si umubona bizasohora koko ibyo ngibyo Imana ikubona nk'umusinzi wabaye nyiramaganya wumva ko ibyo Yesu avuga bitazasohora ngo yego ariko mwirinde ibisindisha amena iherezo rya byose riri bugufi ikindi gisindisha umuntu ni umurengwe umurengwe nimba ubonye amafaranga ukaryoshya wasohotse ku cyumweru wasohotse ku isabato wasohotse iminsi yose ni kimwe imbere yawe ibyo nabyo ni ibisindisha nta munsi ugiha Imana urakora iminsi yose nabyo byakubera ibisindisha kudafata umwanya ngo uhe Imana nabyo buri mu businzi numurengwe nugushakisha nugushakisha ugomba gushakisha Imana yararemye iravuga ngo mbahaye umunsi wo kuruhuka kandi uwo munsi mbahaye nokugira ngo munshake nimba rero ukora ugakora ukaburira Imana umwanya nawe uri umusinzi nk'abandi wararenzwe businzi murengwe uziko ko kazi ufite hari abakabuza ayo mafaranga winjiza hari abirwa bicaye bakayabura rero ugomba kugira umwanya uha Imana utazarengwa mu migisha Imana yaguhaye bikagutera kubinyagwa rero twisinda inzoga zirimo ubukobanyi twirinde inzoga zirimo ubukobanyi twirinde amaganya y'isi twirinde n'umurengwe kuko ibyo bisindisha umuntu amena tugere ku cya gatandatu dusomere muri Luka ibice 12 umurongo wa 15 Luka 12 umurongo wa 15 aravuga ngo arababwira ati mwitonde kandi mwirinde kwifuza kose kuko ubugingo bw'umuntu butava mu bwinshi bw'ibintu bye amen amen ikindi dukuye kwirinda ni ukwifuza kwifuza gutumya abantu bareka inzira y'agakiza kwifuza gutumya abashumba abakozi b'Imana abahanuzi barya ibyashinganywe bitumye bafata ibyo badakwiye gufata kubera kwifuza abakobwa kwifuza gutumye bashaka abagabo batagenewe bitumye bitera umuruho w'urugo abagabo kwifuza gutumye batabagore babo n'abana kwifuza gusa nange nkamera nka kanaka ntago naba muri Kigali ntaba ntagira inzu ntago nagenda n'amaguru muri uyu mugi ibi bintu byitwa kwifuza bibiri kugira inama yo kubyirinda kuko ibyinshi utunze ntibyaguhesha ubugingo iyo modoka ntago yaguhesha ubugingo iyo nzu ntiyaguhesha ubugingo amafaranga wapi ushobora kubigeramo mukanya bikaguhitana
bitana guhitana na kanseri ya guhitana n'indwara z'ibyorezo bya guhitana na corona yazikaguhitana ariko ntibiguheshe ubugingo kandi warabijyanywemo n'ikino kwifuza si saha y'Imana yari igeze ngo bitunge ahubwo warifuje cyane wicira inzira uragenda ubigeraho ibyo ngibyo byakubuza ubugingo nta nubwo byaguhereza agaciro mu maso y'abantu ushobora kubitunga nubundi ntiwemerwe amena nago bwinshi bw'ibintu tunze ari byo biguha icyubahiro ntago ari byo biguha agaciro nago kuza kuririmba parisi imodoka ari awasambaniye ariyo yatuma tukwemera nk'umunyamavuta nago kuza kubwiriza ahangaha mfite imodoka nasambaniye ari byo byatuma munyemera ubwiza Imana yaguha n'igikundiro nibyo bifite umumaro amena rero ubwinshi bw'ibintu utunze ntago ari byo biguha agaciro mureke kwifuza iby'isi abayisiraheli ngo bifuje ibyo muri Egiputa bituma bapfira bose mu butayu sibye abagabo babiri rero mureke kwifuza iki Imana yakubwiye izakiguha ariko ntukifuze amena reka dusome muri Matayo ibice birindwi murongo wa 15 kugeza kwa 16 abandi bibiliya itubwira dukwiye kwirinda Matayo 7:15 kugeza 16 haravuga ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa n'inama ariko imbere ari amasega ajyana muzabamenyera ku mbuto zabo mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu amena ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa nk'intama ariko muri bari amasega aryana ibi ngibi ni Yesu wabivuze mu minsi ya nyuma hazaza abahanuzi b'ibinyoma umuntu arashara kubwiye ngo ibi nibi nibi yendara na kurondoye da ni byiza n'abarangi barabikora barangiza bakakubwira ngo uzaze dusambane ngo nkukorere deliverance ubone umugabo kweri uziko bibirivuga ngo ntugasambane na ukemera umugore bakakubwira ngo genda ufate televiziyo utere uruze ngo Imana ikugirire neza iguhura ubyaro urumva kubura ubwenge mwirinde abahanuzi b'ibinyoma ntago Yesu asenya arubaka wowe urasenya urugo uraje ufasha iby'umugabo ataguhaye ngo ugiye guha Imana Imana si umukene ntago Imana ari umukene ntago ikeneye ubutunzi bwacu iki keneye n'imitima yacu rero abahanuzi b'ibinyoma bazaza bakubwira ibiguzi ugomba gutanga ngo kugira ngo ubone igisubizo bagusabe n'ibyo udafite Imana izi ibyo ufite umuhanuzi nakubwira ibyo udafite uzamenye ko atari Imana imuvugiyemo ngo tanga iki ngo zana 500,000 kuva aho wabaho utarabitunga kuko wambaye umwenda mwiza Imana yakwihereye bakabona urumukire kuko wiyambariye oro yawe birashoboka ko ari impano kwa wambaye zahabu si byo byemeza ko konte zawe zuzuye amafaranga rero ugahura n'abahanuzi b'ibinyoma akakubwira ngo tanga zana ubwo butunzi bwawe bibiliya iravuga ngo mutanga amaturo y'umutima ukunze ikintu umutima wawe udakunze ntukagitange niba kubwira ngo zana izo zahabu zawe wumva umutima wawe utabyemeranya nawe uzabyihorera ntago ari Imana uhaye Imana iyo ugiye ko iyo Imana igusabye iguha n'umutima ukunze wo kubikora amena yasabye Aburahamu umwana we imuha umutima ukunze aragenda aramutanga none wewe baragusaba ibintu ukumva kubitanga nibishoboka mana n'umugabo aranyica noneho abana ndababwira ngo iki ibyo ugiye ubyihorera ntago Imana yagusaba ibintu ngo ikwime umutima ukunze wo kubikora amena rero mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa nk'intama bakurondora ibyaha yarangiza akajya kubikugushamo abo ngabo ni ibirura ugukorera deliverance aragukarisa akora imyanya n'imyanya y'ibanga uno umuhanuzi w'ibinyoma mwirinde rero abo bantu ni wowe wo kubirinda amena bibiliya ivuga ko nidusenga nidusengera abantu tubarambikaho ibiganza none bibiliya ivuga gukora ko mwirinde abahanuzi b'ibinyoma Yesu niwe wabivuze yarabizi ko tuzagera mu gihe nk'iki baza bameze nk'intama
bazabe basa nk'abafite imbuto nziza ariko bari ibirura ngo muzabamenyera he ku mbuto zabo. Amina. Ntabwo rero abavuga mwami mwami ntabwo ari bo Imana yemera. Ntabwo abavuga ari na sharabaka itanga n'ibiki n'ibiki ntabwo ari byo byerekana ku muntu ari umuhanuzi. Amina. Ntabwo ukurondoye wese bivuga ko bivuye ku Mana. Na Satani ararondora. Nimba umuntu akurondoye ibyaha n'ubundi si Satani wabikujyanyemo. None se kukubwira ibyo yagukoresheje urumva ari igitangaza. Kandi mwari muri kumwe cya gihe mubikora. None ngo yandondoye ngo yambwiye ngo nasambanye ku itariki n'iyi. None si Satani wakujyanye. Iyo tariki se warayobewe. Noneho ngo kuko kurondoya kubw'ibyaha ubwo ngubwo ni umukozi w'Imana uzamurebere ku mbuto ze. Zumva amagambo avuga. Wumva ibyo akubwira. Ubuhanuzi bwose butandukanye n'iri jambo ry'Imana ubwo buhanuzi ni ibinyoma. Uwo muhanuzi ni umunyabinyoma. Mwirinde rero mutagenda nk'abatagira ubwenge. Amena. Rero nutirinda y'Imana yakuburi. Tuvuge bakubwiye ngo hano hari icyobo. Bakashyira agatambaro gatukura cyangwa ikintu cyose kigaragaza ngo hano ni danje. Warangiza ukagenda ukagwamo uba wiyahuye. Uzi gusoma ufite amaso. N'Imana rero ibabajwe n'abantu bari kwiyahura. Mu byo yababwiye kwirinda. Abantu bariho bariyahura. Mu byaha ngo baragiye ngo babasengere ngo baragiye ngo bakorere deliverance kandi ari abahanuzi b'ibinyoma. Umuntu wese ukubwira ibihabanye n'ijambo ry'Imana ujye umwirinda. Umuntu wese ugusaba icyo udafite ujye umwirinda. Nibyo guha Imana turabyemerewe gutanga besha umugisha kurusha guhabwa. Gukorera Imana nibyo ni itegeko. Gufata ku butunzi bwacu tugaha Imana. Ariko umuhanuzi naza akagusaba icyo udafite zamenye ko atari Imana imutumye. Umuhanuzi naza akagusaba ikintu ukumva umutima wawe ntiwemeranya nacyo ntuzagitange. Niba uzaba ugiye kugiha si Imana. Amena. Ako kantu kamenye rero iyo Imana ishaka kuyiha ikintu iraza igakorana n'umutima wawe ikawemeza ugabikorana umutima ukunze. Icyo ni cyo aguhera umugisha Yesu. Ni ikintu ukoranye umutima ukunze. Naho ikindi kintu cyose ukoze ugonona. Bibiliya iravuga ngo uravumwa. Ngo havumwe umuntu ukora umurimo w'Imana agonona. Ikintu uzakora ugonona kikuzanira umuvumo. Ntabwo kikuzanira umugisha. Amena. Ibyo bintu rero mubimenye. Mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri bameze nk'intama. Ariko muri bo ni amasega aryana. Baje kurya ubugingo bwawe ntago baje kukugeza ku Mana cyangwa kuzanira ibisubizo. Amena. Reka dusome mu Batesalonike ikindi dukwiye kwirinda. Abatesalonike ba mbere igice cya kane umurongo wa gatatu. Abatesalonike ba mbere ibice bine umurongo wa gatatu haravuga ngo icyo Imana ishaka ni iki? Ni ukwezwa. Undi muntu w'umukiranutsi wakoze byiza byo gushimwa. Imana yishimira Dawidi. Nawe yakoze icyaha cy'ubusambanyi kimutera umwaku afana umubabaro n'agahinda rw'inkota ntiyava mu rugo rwe kubera icyaha yanesheje intare. Anesha idubu, anesha Goliyati, ariko ntiyirinda ubusambanyi. Bituma inkota ihora mu rugo rwe. Imfura ye irarikira mushiki we, iramusambanya, musaza wa mushiki we araza arayica. Mu rugo haba kaga, bahora bahanganye mu nzu kubera icyaha cy'ubusambanyi. Bibiliya itubwira ngo tubyirinde. Amena. Icyaha cy'ubusambanyi. Urasambana ukabyara abana badahuje ba nyina, bagahora bahanganye, waranapfuye. Bagahora barahanganye. Niyo mpamvu Imana Yesu atugira inama yo gushaka umugore umwe. Kuko abana babyita, abanyarwanda bita ngo ni abana b'ishyari. Abo bana bahora bahanganye. Imana nikubuza ikintu nuko ibizi ko harimo ibibazo. Amena. Ubusambanyi rero turabwirinda. Undi mugabo w'intwari twavuga wagize umwaka azize ubusambanyi ni Samusoni. Umuntu wica abantu igihumbi ari umwe we. Akoresheje igufa ry'ikintu, adakoresheje n'igisasu, adakoresheje n'icyuma basi.
akagufa akica abantu igihumbi b'abasirikare utajyana n'abasivili ariko atirinze ubusambanyi bamunogora amaso afatashatse afata byaye bimutera umwako ubusambanyi butera umwako mwarubyiruka mu busambanyi butera umwako uwinezeza kanya gatukaba wishura ubyaro rwawe rwose Aburahamu yishura ubyaro amena ushobora kugubikora gutya ukaba wishura urugo rwawe ugahora mu rugo rw'imipfunzi n'imigeri n'ikibakunga bakagira bate ariko byapfuye cyagihe wangaga kwirinda undi mugabo mwiza utaririnze murangirizeho ni Salomo Salomo Imana yamuhaye byose muha ubwenge urutabisi yose muha amafaranga n'ubukire n'icyubahiro biruta iby'abantu bose bo ku isi ariko atirinze ubusambanyi arangiza avuga ngo byose ni ubusa ni kwiruka inyuma y'umuyaga kwinezeza ni ubusa reka nkubwire kugira ikintu udafitemo amahoro kiragatsindwa n'Imana uzi kuba ufite urugo rwiza uzi kuba ufite urugo rwiza abantu bavuga ngo uri umukire bavuga ngo hatahamo imodoka nziza ngo ufite abana beza ariko wagera ukaburamo amahoro kayubuti ntacyo bavuze umugore mwiza ni ubusa ntacyambwiye uyu mugabo mwiza ni ubusa ntacyambwiye ukabujya muri biro ukora abandi bakubaha ariko wasohoka ukavuga ngo byose ni ubusa kubera iki Imana yakwimye amahoro muri ibyo amena rero ubusambanyi butera umwaku niyo mpamvu Satani arimo ashuka abantu abagabo bariho baratabagura abagore baratabagabo kugira ngo bazicwe n'agahinda bagire imyaku bicwe n'imivumo bicwe n'impanuka bicwe n'indwara z'ibyorezo bafe nabi kandi Bibiliya iravuga ngo umunyabyaha ntagazashyitsa kimwe cyakabiri ngo ntazacagaza kimwe cyakabiri cy'imyaka yawe ubu giciyemo kabiri kwa kundi wiroha mu byaha by'ubusambanyi gutsemba urusengero rw'Imana Imana nayo izamutsemba nagira ngo mbabwire ngo ubusambanyi bugabanya imyaka yo kubaho ubu uri utsemba imyaka yawe ubu uri utsemba ubutunzi bwawe ubu uri utsemba urubyaro rwawe ubu utsemba imigisha yawe yose bene data nusambana uvuga ngo ngiye gutsemba imigisha yanjye ngiye gutsemba amasezerano yanjye kukutsemba urusengero rw'Imana nawe Imana ifite uko izamutsemba amena mwirinde rero ubusambanyi ni ikintu wirinda fata icyemezo icyo udashoboye ubwira mwuka wera akagushoboza Yesu yaravuze ngo mbasigiye umufasha ntago umuntu rero yaza kugufasha icyo udashaka nimba ushaka ko Yesu agufasha nimba ushaka ko mwuka wera agufasha mwereka intege nke zawe Yesu yaravuze ngo usaba ni uhabwa uhe mubwire ngo nge mfite intege nke hahantu mpimbaraga yego karande zibaho ariko nawe ereka Imana kushaka gukira ereka Imana kushaka kwiyo migozi icika wifatira igihe cyo gusenga ushaka abashumba nyakuri batari abahanuzi b'ibinyoma bagufashe gusenga nimba ari deliverance bayikore ariko wirinde ubusambanyi kubera ko ni wowe gufata icyemezo utaburiho witsemba utabizi amena rero mwirinde uko mugenda mutagenda ntagira ubwenge niko ijambo ry'Imana rivuga ibi rero nibyo ijambo ry'Imana ridusaba kwirinda wirinde uyirinde guhiga utazahigura urinde umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa urinde ururimi rwawe bitazajya mu makuba uzizi ibyo wirirwa uvuga urinde imyitwarire yawe utaba ugiye kwica ubugingo kubera ukuntu witwara wirinde ibisindisha ejo uyu munsi utazagira gute utazagutungura kandi ngo wirinde kwifuza kuko ibyinshi utunze si byo byaguhesha amahoro ibindi wirinde abahanuzi b'ibinyoma ubundi twirinde ubusambanyi nitwirinda ibyo byose ijuru rizatwita abanyabwenge amena ijuru rizatwemera nirirangiza ridufukurire imigezi y'imigisha ibyo Imana yatuvuzeho byose tubibone tukiri muri iyi si y'abazima Imana yo mu ijuru yari duhana umugisha muhaguruke dusenga Imana mahaguruke dusenga Imana tugiye gusaba Imana imbaraga hari ahantu yenda utajyaga wirinda birashoboka ko ari imivugire yawe hatari harimo kwirinda
birashoboka ko ari umutima ibitekerezo byawe utariho kubirinda bitekerezo bibi ni wowe kwirinda kutabitekereza wowe wiyinire wisuzume kugira ngo utagirwaho n'urubanza tugiye gusaba imbaraga Imana tugiye gusaba mwuka wera umufasha twahawe aduhe imbaraga zo kwirinda Uwiteka mana yacu uri Imana nyamana uri Imana itinda kurakara ikihutira kubabarira uri Imana ifata umunyantege nke ukamugira umunyembaraga uri Imana ikiranuka mu byo uvuga no mu byo ukora jambo ryawe ridusabye kwirinda ngo tutagenda nk'abatagira ubwenge nkusabye imbaraga zo kwirinda jambo ryawe riba ryatumanukiye hari impamvu sabiye buri muntu wese imbaraga zo kwirinda atabashaga kwirinda reka yirinde atabashaga kunesha reka imbaraga zo kunesha atagendaga nkuko bikwiye muhi imbaraga zo kugenda nkuko bikwiye buri muntu wese mana wageze imbere yawe natahamara amasa ahubwo muhe ku imbaraga zawe urakoze urakarama bisenze byizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen.